Bimeze bite? Akarimbo bakise Mayday, batangira filime. He ba Rasheli, bimeze bite? Niba uzi ko yitwa Rasheli, kano karirimbo ni akawe. Ati: "Chérie Rasheli, ndimo ndagushaka hirya no hino, niwe wenyine waturisha umutima wanjye basi bwa rimwe. Urukundo rwatangiye kuba nk'umwobo uri muri njyewe, urimo uragenda ucukura gahoro gahoro. Kuba muzima kuri muzima, gusa umutima wanjye watakaye." Ati: "Chérie wanjye, ubu ngubu ndimo ndarira, ni ukuri nsubiza. Message zose zabaye ubururu, bivuze ngo wazisomye, gusa ntabwo nsubiza. Abantu birirwa bambwira ngo nintuze ngire umutima ukomeye, bambwira ngo byose uzabicamo, gusa ntabwo bazi umutima wanjye watakaye hehe. Ndimo ndazegukana mu mujyi w'inzibutso ndetse n'ibyo twaciyemo. Buri kintu cyose ndimo ndabona kiba kirakunyibutsa, gusa ntabwo uhari. Ndimo ndumva imihanda yose irimo irahamagara izina ryawe, gusa telefone yanjye iri silencieux. Hey! Gusinzira byanze, no guhumeka neza ntabwo biri gukunda kubera izina ryawe. Ndumva ari urusaku, urusaku ruri mu mutima wanjye. Ndimo ndashakisha amahoro, gusa amahoro y'ubwayo yanyanze buri kanya." Rasheli he! Mayday, mayday, ndakwinginze ntabara, umva uburibwe bwanjye. Oh mama, ubuzima bwanjye bwabaye compliqué, bwanshanze kuva warasicira acecekeye. Rasheli, chérie wanjye, kuva wabura umutima wanjye wanze kujya ku murongo. Roho yanjye irimo iragushakisha buri munsi aho uri hose. Ndakwinginze basi nyereka ikimenyetso. Ndakwinginze nyumva, untabare. Ubu ngubu ndi kumva ubuzima bwawe bubayeho mu bwihisho kubera ko ibibazo byabaye byinshi. Baramaze bati: 'Se mwashwanye?' Njye nkaceceka nkabihorera, kuko ibyo byose buri uko mbisubije binyicira umutima. Biso eboyi lisusu kolela. Amaso yanjye arimo aranga kurira. Nyonso esili na kati. Urukundo rwari ruri muri njye rwose rwanshizemo. Ebukani malembe. Yeah. Bolingo ekomi mosika na nga. Recho bundisi distance, nazali na foule mais nazali se moko, po absence na yo ezali malembe te. Nazali kolala te, nazali kopema te. Ata na midi, ata na butu. Yaba ari nimugoroba, nyuma ya saa sita cyangwa se nijoro, umutima wanjye ukomeza gusakuza uvuga izina ryawe. Yokanga. Basi nimba urimo uranyumva, ndenge naza. Ndakwinginze kuri ino nshuro ntega amatwi, Rasheli. Mayday, mayday, ndakwinginze ntabara. Hari ukuntu ukunda umuntu. Ubuzima bwanjye bwatangiye kungora. Hey! Molimo na nga ezali kobima nzoto. Roho irimo iragenda iva mu mubiri. Okoluka yo. Ije kugushaka. Esanga ya tasinimo. Basi nyereka ikimenyetso. Belela. Ndimo ndarira. Belela na motema. Ndimo ndarira mu mutima wanjye. Bela pasi ezobima na motema. Kubera uburibwe buri guturuka mu mutima wanjye. Coyoka ngai. Rasheli, ndimo ndarira, basi nyumva. Ezali kilo. Wumve ukuntu umutima wanjye uremerewe, agahinda kanyishe, intimba irenda kunturitsa umutima, Rasheli. Mawa mingi. Intimba yambanye nyinshi. Nakei. Aho najya hose otuna ngai. Bakomeza bambaza. Oza encore na ye. Bambaza bati: 'Si we na Rasheli muracyateretana?' Njye nkaceceka. Bosolo esalemaka. Gusa ukuri guhari ni uko bimbabaza. Oyo bateli ngai ezali wapi? Urukundo rwahoze ruhari ubundi rwagiye he? Ndimo. Ndimo ndashaka gusa Koluka so gucika intege byanze. Ata soki nzela nyonso ekangami, pour le temps nyonso okozala na Iteka ryose uzahora mu mutima wanjye nubwo wagiye ukansiga. Soki mokili eboyi ngai, Kabone nubwo isi yantera umugongo, kote nyonso bakolinga yo te ndenge nta muntu uzigera gukunda urukundo nk'urwo nagukunze, chérie, kubera ko urukundo rwanjye ni urwa nyarwo, yeah. Kosenga te. Mayday, mayday, mayday. Mayday, mayday. Ah, mama. Oh mama. Motema ekomi lourd. Umutima wanjye uraremerewe. Komisi. Kuva aho Rasheli acecekeye ntiyongere kunsubiza kuri telefone. Mbelela. Rasheli, chérie wanjye, ndimo ndarira mu mutima. Nazokoluka yo. Ndimo ndagushakisha. Mayday, mayday, ntabara. Mama. Oh mama, ubuzima bwanguye. Masida. Ah, ah. Mayday. Au nom de l'amour, Mu izina ry'urukundo, kalawo. nzaguma nagutegereje. Ezali kokufa te. Ntabwo urukundo ngufite ruzigera runshiramo. Nuramuka ugarutse rero, Rasheli, Okutanga kaka. uzasanga nyiri ahangaha ngutegereje. Yo. Espoir. Nzakomeza mfite ibyiringiro. Na motema. Mfite ibyiringiro mu mutima wanjye, yo. Mayday.